nagira ngo menye muri mwe abari hasi imyaka 30. Aje hano kubera ibyo byabwenge ari ukubinywa ari ukubikwira kwiza ari ukubicuruza umukejejo amaboko nawe tureba none muri benshi izo mbaraga n'amayeri mukoresha mujya gukwirakwiza mujya gucuruza ibyo byabwenge twashyize mu bwenge buzima mugira amahirwe ko mufite igihugu kibakunda kigashaka naho mwicara kujya ngo kibagorore kibasubize ku murongo ariko ni ukuri birababaje ni igihugu kiba kimva kibabaye kiba cyifuza ko imbaraga zanyu ziri hano ziba zakoreshwa hanze mu guhinga mu korora mu kwiga kugira ngo mwiyungure ubumenyi mushobore kwiteza imbere igihugu kibatezeho byinshi mu by'uko igihugu ntabwo kibyishimiye kubabona mwicaye ahangaha nta nubwo kinifuza kubabona ubuzima bwanyu bwangirika ibyo byabwenge ni umwanda biriya biyoga by'ibikorano ni umwanda byangiza ubuzima bwanyu igihugu kiba cyabakunda muracyafite andi mahirwe muracyari bato ku buryo mushobora kubona amahirwe yo kujya kwisubiraho mu kabazi ntabwo mubyemera urumva mutahinduka turashaka umuve mwarahindutse muhugurwe mushyire gusubiza ubwonko ku gihe mugende mufashe igihugu mu kwiyubaka twagira ngo rero tubifurize amahoro kandi tubifurize yuko mu abanyarwanda bazima tubifurize ko muzava hano mukagira ubuzima bwiza mukiteza imbere n'imiryango yanyu n'igihugu muri rusange murakoze cyane